icyabayeho ni iki. Nimero ya telefone y'iminani ibiri mirongo itatu na rimwe ugashyiraho zeru kubasobanukiwe iby'amanimero muri kwita mwumva nimero iyo ari yo. Yahamagaye uwitwa Mugisha Robinson ariwe element. Yego. Iyo nimero imuhamagara mu masaha yo mu kagoroba mu masaha ya saa cyenda saa kumi. Bati kuri WhatsApp twakoherereje location mu minota itarenze makumyabiri tutitaye muri gahunda wari urimo uba ugeze kuri iyo location. Niba udafite n'uburyo uza ubitubwire. Bamuhaye yakurikiye ya location kuko hari nimero utasuzugura n'izo wasuzugura. Yakurikiye iyo location imugeza aho hari hicaye abagabo bagera muri umwe, babiri, batatu, bane, batanu. Uri kubyumva? Ndabyumva. Mu bagabo batanu ahageze uwo yabonye azimo yari Kevin Kade na Alex Muyoboke. Yego. Ariko ku ruhande hari hicaye umuherwe. Umuherwe ikintu cya mbere yamubajije yaramubwiye ati ndakuza kandi nkurikira n'indirimbo zawe ukora. Uri umuhanga pe. Ndi n'umufana w'indirimbo yitwa Fudeto. Mbwira utubazo ufite mu buzima. Ntibaramuha n'amazi yo kunywa. Turi kugendana. Ni njye njyenyine muri kugendana. Mbwira utubazo ufite mu buzima. Ni utuye. Ati se tw'ubuzima tw'amafaranga mbwira tukemurwa n'amafaranga kuko ubuzima si ndi Imana. Aturumva utudeni twa miliyoni hari tunashaka gukoresha ku kamodoka. Urumva nashakaga no guhindura wareva. Ati mbwira nka totari. Ati ni nka miliyoni eshatu. Mukire yarababaye. Umuherwe yarababaye. Genda karamwisha. Yamubwiye ati mbwira ibibazo ntabwo nakubwiye ukuburara. Ntabwo nakubwiye ko mbwire niba wariye cyangwa utariye. Rakabya DC TV Rwanda. Ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda bakanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni DC TV Rwanda. Yewe nitwa Romeo Janvier kumwe na Crema DC niyigaba. Crema umeze fresh? Meze neza ndaho ndakomeye. Man of the match. Ndashima uhoraho. Ukino uracyawukina ko biri ubu ndacyari wa wundi. Hari n'abantu bambwira ko ngiye guhinduka ariko ntabwo bizakunda kuko ibi nibyo byacu. Wahinduka ugakora iki? Bigerageje isitimu yakurenze igisimu bitakunda ngo nagire umuntu wadanje. Byakunda ntabwo byakunda. Sasa hari akantu twavuze mu nkuru ya operasiyo cano nshaka gukosora buriya kuri independence y'u Rwanda. Independence buriya mbonye umutwe yayoboye kuva ku itariki kuva mu kwezi kwa mbere muri mirongo itandatu na rimwe ako kantu ejo kari kanjabutse muri mirongo itandatu na rimwe kugeza ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi muri mirongo itandatu na kabiri. Noneho hariho Kayibanda yariwe premier minister. Ministre uri kubyumva? Noneho ngo yajyaga amubwira ngo kubona ngo nta perezida ukora ngo hakora premier ministre ngo ntukivune. Abayobozi ba kera bari bitanga niba b'Imana yarababwiraga ati ntukivune nyaboneka akazi gakorwe na minisitiri w'intebe. Ati nta mu perezida arasinya gusa. Perezida arasinya gusa. Abana ngo mbonye umutwe aragenda aridamararira muri ofisi. Abana yamaze umwaka n'amezi arindwi gusa.
undi muri communication undi ibintu byose ari kwiga igihugu uko kimeze ariko nawe agiyeho nibyo bya bindi nyine nakubwiye naravuze ati nta muntu mu majyepfo ugomba kwivuna eh abasirikare kijyama abagowe eh noneho amaze kugera ku butegetsi yahise akuraho umwanya wa ministeri w'intebe kugira urumva nawe yarazi cyo yawukoresheje eh buriya nta ministeri w'intebe urwanda rwigeze rugira kuva muri 62 kugera muri 91 91 kandi nabwo hajeho inkubiri y'amashyaka haraje ibintu by'inkubiri y'amashyaka urumva Habyarimana bagiye mu nama mu Faransa babwiye ati kugira dukomeze tubaho inkunga nuko mugira amashyaka menshi kandi mugashyiraho umwanya wa ministeri w'intebe urwo ngo igihugu cyacu cyamaze imyaka 29 nta ministeri w'intebe kigira hanyuma muri guverinoma kandi nabwo nta mugore Kayibanda yashyize umugore muri guverinoma bitaga Inkamiye Madarina amushyizemo rero ariko nange sinzi niba ari ukuri koko yamushyizemo ngaba yose atangira kurehareha arangije ahita ashyiraho umusoro w'abagore umusoro w'abagore gute kuvuga ngo niba ufite umugore wubatse ugashaka agashoreke kuranumva kera byari byemewe ugashaka agashoreke waragasoreraga ahereye kuri wari uri muri guferi ati niba ukeneye kumushoreka uramusorera kabisa ati niba wiyitaye iryo tegeko rije ubu ngubu byagenda bite atwasora igihugu akere twasora igihugu cyatera imbere mu buryo itame bari n'uwasorera bane azajya ukoroka mu jama ntigurira agapantaro kumva amafaranga amarwa n'umusoro ujya kuza cyumva ko bavuga nakaritsiye imihanda ya kaburimbo yabonekamo ariko leta yazagakoza ako kantu koko ikibazo ntago yaba leta abagore babaye ibisambo ntago gishaka gusangira ubu kivuga porigami bakareba mu kirere ati yaya tuvuga uvuya ibaza agufatana agatelefoni gato k'amatushe gato se wambwiye ko udashaka gusangira n'abo muba mubana mu nzu ho mu Rwanda niho ibisambo ibisambo bari imana kurabira ari muntu ubugome kandi wowe wumva ugifite akabaraga uyerega urumva ugomba kunywe usaranganya buriya ngo duke ufite iyo dusangiye na mugenzi wawe imana ikongerera umugisha ariko se yumvira ariko se waba iwawe ukora turuwapuwe byaruhanyije umugongo waturitse ntago z'ubwitange wo mu byizi wo hanze ntago ujya ubona umuntu afite umurima unaniye kuwuhinga uri munsi y'urugo ariko bavuga umuganda we no kwatisha hirya iriya ukavuga ati aha niho yari imyumbati kuruta munsi y'urugo rwe ariko bana yawe wapfuye mu rugo zarakunaniye ariko se ko mba numva bavuga ngo abagore kumva barimo baragirana ibiganiro ati ngiye bapfa gutaha babisambo bate kandi abari ku munwa gutya uzataye uzibeshye none uzabikora nk'agatesti cyangwa agapuranka utahe ufite porofe itandukanye n'iyo mu rugo noneho unataye wibeshye utahe hano wisize akaruja revure ku ishati y'umweru ikimamiyo n'ipanu uzasanga biri mu muryango bimeze gutya kavuga ati sasa ntashye ntuzuye kandi ari utanga ubukangurambaga ati apfa gutaha ariko umugore umwe ni sawa kuki wumva ko umugore umwe ataba hasi none se kuki wumva ko abandi bagore bo batagira abagabo oya none se kuki ujya gushaka ufata icyo cyemezo kuki utagiye muri abo bandi uzi impamvu se ntabwo nabivuga kuki ujya gufata icyemezo ngo ngiye kubana n'uyu muntu kuki abo bandi si bari bahari kuki noneho wafashe icyo cyemezo nuko ariwe nari narahisemo kubaruta narutishije abo bose kuki aka kanya ubona ko hari abamuruta umugore wanjye asigaye ari ibiganiro
kuvanga mu bya bya futuboro ushobora kuzaza kubyikinira Arasa tuyishyira niki kiniye domena dakurikira ngo tube ariyo tuvugamo aha asigare ibiganiro sha n'urubuga rw'imikino ngira bicira sha bunde ni warumurambira nge kuvuga nti wahisemo gufana Real Madrid Arsenal dahari sha bunde yarankwe ngo nge kuri umupira w'ubwongereza cyo bigira ate se ndeho sinzibintu byambaye urumva nayo ndi kuri match ya saa 12 urumva none mbiziri ya saa 3 ya Portugal noneho ndagije ndi kureba match ubu byari nka saa moya ati nta kibazo saa 3 telefone birasonye ati ndi kuri match ni mupe ni warangiza saa 10 zangahe nangahe mana sinijoro ati subira kuri Evo score rewe ati yagiye gukina na Portugal mpaye nka data Nta ndiri kuwonshoka ariko nanyu wanjye ntashye nkumva ari kumbwira ibintu by'imipira ndakurahe kugeza sake wagwe ngiye kwimukira muri rugupi ati nakubise umuntu takoda we cyangwa muri kaci cyangwa muri kaci oya kare no kuri kwa ikintu nawe ugitekereza mu buryo bwagutse oya nabyo kubitekereza dufite miliyari ku muntu dufite niba dufite abaturage miliyoni 13 yego ukuyemo umuntu umwe uri kona kabaruta hanyuma ugeze mu rugo bigenze bite reka umbwire ikintu kibaho rero iyo umugore ageze mu rugo ukamugira umugore ntabakitaho twatuvuta twiza ntabakitugura akavuga ati mbaye umugore ugera ukamuhaga ubwo ndimo nabwira n'abagundi bagore bari kutwumva mfite kuvuga ndi bagore bagenzi bawe ngahiba akabyo nange nabonye ukantu mbere koko gofero wambaye kugira ngo ntagatambaro witeze bamase kabyutse amagara bitebye uri kubyumva hanyuma iyo ageze mu rugo nawe akagenda nibahajemo umwana akajya konsa ibera akajya ari hinguka mu mupira buriya n'abagore bagiye bagerageza bahisha abagabo inari kunda kurya koko ikintu cya yavunikiye nabo nuza waregeje wambaye ubusa wakuyemo wageze ari uzajya ureba ubone nta santime nta courage ugerageza ugashyiraho akabumba amagara sokimu yarakwiye inspire uri kubyumva ukamugora mu gukuramo eha kugira ngo nawe ujye umuhisha nyine ntabikabibonere for free uko yiboneye uri kubyumva hanyuma iyo ukomeje kugenda kwibalance imbere yagaruka arasa nabi yavuye mu gikoni yavuye mu biki niko ari kuguca imbere nta kintu haheruka no gushyiramo agastire ngo munage n'ahantu mu bantu arahara ryamye ugeraho none ukajya ubona aho ndabyanze oya nago wabyanga aho nta mugore n'umwe wifuza guhora mu rugo udakeneye gushyira amagasitiri ngo mujye ahantu aha bari ku kibazo cy'umugabo udakeneye kumusohokana nanone aho ngaho harimo uburyo bubi hariho n'abagore bagera mu rugo bakiryamira bakumva bakakuga ati karushye isaba ubwo ati yaranzanye icyo nashakaga nakigezeho nashaka jya agenda bari nashaka jya agenda pfa kutaha gusa tubu ngubu nicyo ndusha abantu kuba yaramanitse akaboko agasinya nicyo ndusha abantu ibindi ntago bindeba wakaza akahita yiryamira ntabakiguteye santima na gato bari kubyumva noneho hakabaho n'abandi babaho ngaho akazi ke akumva ko ari ukwita ku mugabo ngo mu buriri n'ikinyamara ibintu bihera no muri saro uri kubyumva ritera kuyihatira noneho nakwakundi yakugiriraga na santima nawe ugasanga zarashize hari kugushaka yibereye muri ibyo araho muri telefone yaraho muri televiziyo niba ari kunda n'amafilime n'ibiki n'ibiki uwo muntu nta kuntu yatuma utamucinyu sasa rero iyo bigenze bityo uragenda wowe hanze ugahura na babandi noneho bava mu rugo wajya ngo niko kazi bagiyemo kureshya abantu nibyo ndaba ari ibiraka bagahura niko kazi ka mbere ndaba ari ibiraka urumva bagahura n'abandi bakaguteza irari ukareba agataku kavuga ati rya murorunwere wiwangeze ko none ndibodera mu gitenge aba yambaye urutenge ruraho ngaho naheruka gusokoza agasatsi ngakarebisha inyuma kuko hari n'abagabo bakunda imisatsi
ugasanga ahiruka kwisokoza muri mirongo ine. Always ukakubonyese mu gitondo ni kare gukonena ni mugoroba. Ukakubonye mu gitondo ni kare gukonena ni mugoroba. Umugabo ameze nk'umwana bakina utuntu dushyashya. Ubwo rero ya ntago muze ngakene tuzo cyashya ngo uje no kureba handi. Tutize abagabo ziboneka buri mwanya. Umwana ashobora kuba akunda tonto uyu munsi ajagata yikundira ante. Ngaho nyumvira. Oya. Ibyo ngibyo ni isomo ku bakobwa n'abagore muri rusange. Baba bagomba gukora ku buryo abagabo babo babona mu yindi sura. Kuko ni nkubona saa moya bisatsi bijagaraye nkakubona saa moya z'umugoroba w'ikimeze gutyo ntose ikintu gitangaje kirimo aho niki. Kuko ni nsohoka mu rugo gato ya kidogo ndabona noneho wawo ndi waje agasatsi yakabinditse yakarebesheje iburyo n'ibumoso akajipo yibagiwe kwambara ibere yarishinze. Aho ngaho rero ni utangira utonganya umuntu ngo ngabagabo ngo yabaremanyirari ngo nta mugabo udaca inyuma umugore we turahari yaguciye inyuma bigenze bite ko utuntu dutoya dukurura umugabo twamafuti kandi amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe ayo buhari aribwo buryo bwe. Ibyo rero ninde uzasanga Jean Vicente kuri shika ari kureba. Naje kureba akantu imyenda bagiye kumanura mishya. Imyenda mishya igezwe. Kujya hari ninde ubukareba kujya bukagurira umugore w'iwawe. Mbona bangana nayo sikamubera. Waje kwicara ukiga. Oya noneze se gufata isomo. Ari igihe wazahicara ukabona kwicara iruhande. Ati nanjye nyereka. Ana yisirije. Komeza ari ibintu byambaho nkahita ninahukana nanjye. Kwaza thing atenga ngira Clementine ninde kandi ngo ufite chat ivuye nk'irurindi kagera igitwe Clementine. Aya abagabo bose ugira ngo sibamenye ubwenge hari umuntu ugicatinga. Aya ubwo chatinga nyine ugaracyari muri gahunda za kera ariko nanone umuntu wafatana chat nawe abafite ikindi kibazo. Erega mwabagabo umwe nimujye munakora nibyo bintu mujye mwirinda kubyereka abagore bari kuko ubatesheje agaciro ubugira kabiri. Mujye mugenda mukora ayo mafuti yanyu nabo muyakorana muyasigeyo kandi nimugatetera no mujye gukorana ayo mafuti yanyu. Hari uburyo kiriki nagutera si urateretana mu biki ufite umukobwa wa Terese ukamushyira mu rugo waba yari ukomeza gutera wari wabona isake niba ukeneye depanage ugenda uyikubite utaye. Ariko nanjye nimba ndi kuboshya. Aya mukunda abagore banyu ariko nimunakora n'amakosa muyabarinde kuyabamenya kuko mama wababaje ubugira kabiri. Yego kandi mama nabasigiye n'igikomeye kitazatuma yongera kukugira icyizere burundu. Cyakoze byo ugora utakije icyizere kuko buriye wagenda ndakubwi buriye rero unarebe ibigabo by'ibisambanye ntibinafatwa. Hafatwa unyereye rimwe naba nigeragereje rimwe napfanye shana ihushije. Minota itatu yakuguye agahita batumuka ritaze ati haha ati ngaho gira vuba ndi hano nanjye uze dutahe na gahunda nuko umuntu arora ngo atari njyewe uramenye ubwenge ubu gusa ryambere kugufata ukabyemera ko ari wowe nikirikirwe bihakana nkuko ubwo ati zinete wabona ari zo nkawe bakuba ajye nta hantu yamfatira ati inzo bijye kumera nk'iyanjye ariko nanjye ndabona atari njye ntabwo yamfata kuko ngewe ibyo sinabijyamo. Sinabijyamo byabaye ibindi yaba ari skandari yindi kandi itari ngombwa. Hari akantu wasimbutse kandi k'ingenzi kiremo. Niba muri miliyoni cumi n'enye dufite mu Rwanda esheshatu ari abagabo umunani zikaba abagore izo miliyoni ebyiri ushaka ko zigumirwa uzazimarira iki? Aka kanya ariko jamvire nanjye reka mbanze nkubaza ikibazo. Nabahe bagore baguha abagore bangaye kugira ngo wumve unezerewe? Oya ntabo pe. Oke kurura mu byiyumviro byaka kanya bari kuza ubu ngubu aburi butekereza baje hafa wa mbere ni jaja. Urumva abandi ni bangahe abukuruye kavuga ati byaka kanya naba ndi tayari
Aya nago bakururika. Oya nano ndo nabana itari nashaka uburyo mbatayare. Nandari husha muhigo sha. Ukuvuga ngo ikintu kiriho niyo leta yanashyiraho icyo cyaryategeko yemerera abagabo gushaka abagore benshi. Ntabwo umugabo abo bane yabarenga agashaka kwa gatanu. Kandi ufite urundi rugo. Kandi ufite urundi rugo. Nibyo pe. Uri kubyumva? Rero hanyuma iyo bigenze bityo nta kintu niki na kimwe washyiraho. Icya mbere ugomba kuba ufite muri wowe mugabo nukuba unyuzwe. Kavuga ati uyu mugore niwe tuzabana ubuzima bwanjye bwose. Niwe ngomba guha ubuzima bwanjye bwose. Ni nawe umfitiye ubuzima bwanjye bwose. Nubwo buryo. Naho ubundi nibazana babeshye nabari abapadiri mubona abapasteri mubona bose irarihura rishinze rityo. Ariko uburyo ki tushanga kuri kontrola. Tushanga kuri kontrola no kuri managinga. Nicyo niyo mpamvu umuntu abakibana n'umugore we. Nzobe yawe itaracuya. Oya nago yenda yenda ngenda cyari mushyashya. Ndacyari mushyashya ariko tumaranye igihe kinini. None n'umugabo tukina teretana. Sinigeze ndaririkira undi muntu. Ntago byakunda. Ibintu. Ni wararikira isukari ufite ubuki. Ntago bishoboka. Ifite inzuki noneho umutiba. Ntago bishoboka, ntago bishoboka. Waba ugiye kwiyanduriza ubusa. Sinzanze urareba n'ubundi ukareba ikintu cya mbere noneho abagore iyo bagufashe ikintu bareba. Arabanza akareba atari kandushiki. Iyo akubajije ako kabazo. No, ni uhita ukubitwa n'inkuba kuko uhita uvuga ati nimvuga iki ngiki aravuga ati yagiye kunshaka ugisize nkandi nimvuga ko ntacyo aravuga ko nagiye gukora wisanze muri iyo situasiyo akavuga ati ubundi andusha iki ugahita mubeshyira satani wagosha umunsi muzasanga satani ntari ibiryo satani yanshutse satani warakowe ati ni satani nubwo hari igihe mba murenganya harigema murenganya n'abandi bana kuri nawe urarireba ukavuga ati se wamugana mu rushiki kandi sometimes n'ukuri hari n'igihe umuntu ajya no kuri n'umunsi w'umugore we juste kubera ko ari ryari ryo kuvuga ngo ndashaka kunaka testing n'aha testing intare guhiga ntagaruka ibishonje mu by'ukuri ntari imwe nago yamara imbogo ariko intare ihiga imbogo ibyo rero nibyo bizatuma mubabaza abana babandi mwagiye muba mubaretse sabwo kubashaka hanyuma mukaza mugashirira iyo ni nyihora kaza mushirira urutoki rwamenyereye gukomba ruhora ruhini rumeze gutya yano yigira bakubwira ngo umuntu ngo ntacyo atakoze ngo byose ubone we mubi umuntu waciye kuri umunini muto n'umuki aya aho ngaho byo biragorana ngo ngiye ngo ntacyo ntabonye ngo reka cyane aya aho ngaho biragorana cyo gushaka ubundi ugiye gushaka kuko nibyo bintu bizagufasha kutababaza umupartner wawe kandi ujye wumva ko ibyishimo byawe ariwe birimo umve ko ubwiza bwe ari bwo bwiza buruta ubundi mukobwa uwo ariwe wese ni mujya mu gikorwa wumve ko gahunda ariwe wa mbere muri iki gihugu ni musohoka umenye ko ari umugore w'igitangaza kuko ni wowe warahisemo kandi nabo ese ibyo mwitwaza ngo babafite irari bo baramutse bagiye nabo bakavuga ati ni irari ryari ryaje ku mugore aya kuki atari kontoroye hanyuma kuki utari kontorora aho ibigabo mubera ibibwa karaho ngaho kanjye ari giye bacuma no mu bwarwa ngacira inkonda wese bamukoze kwibere kuki yari beretse nozajya risiga mu rugo cyatari ryambitse none se ajya risiga mu rugo akakubwira ati nangi yankozeho numva ni byiza ndamubwira ni komeza nahita njya gucuza ntoki zamukoza kumva ni byiza none se kuki wowe wumva kubyemerewe watabyemerewe aho niho ikibazo kiri rero kuki wumva ko umubiri ufite wafite uw'icyuma ngo have have ibintu by'umubiri kiri abagabo nta kibazo ngaho nyumva ibintu by'irari ibintu by'ubusambanyi kuki utwo dushya mushaka gushaka kuki ratagiye gushaka gashya ari bukuzanire mu rugo aya ngavuga ati numvise utuntu two kunama nanjye nagiye kudutestinga kugira ngo nze kudukorera mu rugo
agiye kwiyunamisha nkoro mwitozo nze kuri match ehe namuhitana ngaho nyine kwa muhitadiro ibigabo mwese mwese nuko mumeze uko wumva umubiri uri kukurya nawe niko wa muriye aya have have ntago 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 kini urumva ibintu buzanyemo ati ibintu byose wonye ngo bigiranye n'umugore w'umuntu sha Okay, gari kangu wazi kibazo. Sibyo? Ubonye umugore w'umugabo. Uramurarikiye koko muranadirinze bicamo. Araguhaye. Kurundi ruhande umugabo uwo mugabo nari ku mugore wawe. Uramutse we utabimenye atabimenye ko nawe waruri ku mugore we. Wowe ukabimenya ku mugore yarari kuri wa mugabo wa mugore waruriho. Wabigenze ute nuguvuga ngo ufasha umugore w'abandi n'umugabo umugabo we nawe afasha umugore wawe ngo aho uri kona nawe bari gukondera wowe urabimenya ariko umugore we ntiyabimenye ko ari uriyo nabahitana namuhitana cyangwa nagihitana ni gute kinyonera cyane reka nagere nkubaze cyanditse ngenge nyine kinyonera gutecyo niba navuze umwenya n'icyo kibubure none se mugiye ugiye kumutunganya ukajya mu karogi nawe mugahura basohokamo yambwira icyo ari kuwakora niyo naba ndi gusohokamo agiye kwinjira mbwira icyo aje gukoramo Wese akwaje icyo uje kwakora. Shobora kuba ngiye kutangiye kwiga ibintu by'amashanyarazi. Jarumva na buri cyo nsimeza gero vugije ukuri. Umvuze ko ndiye ukavuga inkuru se y'umuntu ugiye guwarupfire muri lodge. Wese akubwiye ko hari amafaranga aramuzaniye. None se mobile mo ntago ikora. Cyaza akakubwiye ko yaraje kwaka akazi. Nabonye itangazo ry'akazi nanjye kwa kakazi. Cyo kwera tutabigandiriye hose. Ndiye ni we kazi niba wari wagiye mu kandi kazi akavuga ati nk'aka kanyu uri gukora hano. Niyo yasanga mfite bane. We barimo baranaganira bisanzwe bageze kuri iyo ngingo gusa. Yambwira bageze kuri iyo ngingo baturutse. Ni gute bageze hano basabana. Ariko Ariko mana iyo umugore abaye umusambanyi umuryango urangirika hanyuma iyo umugabo abaye umusambanyi urugo rutera imbere aya ntabwo rutera imbere none se ni bibi twese ku mpande zombi byakabaye byiza kurushaho turetse gucana inyuma yego kuko bibabaza imitima ya twembi yego nubwo mba nivugishwa gutyo urumva yewe nibeshye ngagufata yabaza kumande zombi cyakoze ikiri cyo cyanyacyo pe nuko mba nivugira ngiye sinabasha n'umugore urenze ubu umugore utari uwo mfite sinamushobora sagonda rindwi ubwo yajyana ahantu hatatu sagonda 21 yamara iki hari ibintu biba bitumvikana uburyo abagabo barakariye abagore babo babaciye inyuma n'uburyo bo birirwa bacana inyuma noneho ngo buri umugabo urakara cyane rero n'uca inyuma umugore we cyane niba urakara ku buryo yanagutemera aho ngaho uziko umugore agenda ibintu byagoranye haba ari impamvu erega nyinshi kere oya nta byagoranye nabo bafite umubiri umugore ariko baturusha kwihangana warahiye ati nanca inyuma nanjye nzamucinya uriya niwe wanjye urumva babarusha kwihangana z'uko kwihangana kuki wowe utakugira kwihangana kwanjye ni nk'uko abamotari umutari aca muri feruje abura amasegonda abiri ngo akore aya abiri kwihangana bikamugora ni ukuri kw'imana mwaraguwe mwaraguwe kandi mujye noneho rero muzagire muzemere mubabwire ko batabahagije mwe kwihisha aba ari amakosa gute se buriya ati rero ngewe none se kuki udafata uwo mugore ngo icyabura uba ari cy'umukuremamo yego nibyo
nibyo buri rega ntago umugabo gucinyuma umugabo gucinyuma umugore we ntago ari uko haba hari icyo atabona ku mugore we oya ahanini nyine nkuko rubikomojeho abari yangeso ya gahunda igira amatsiko zari nkugiye kugura inkweto buri nkweto yose urayigera kabunyumvira ibyo inkweto ni inkweto n'umwe bigufitinga neza none kubera amatsiko ya gahunda igira irareba yabona inzobe yawe n'ikimero tariko buriya nigiye imbere bya bimeze bite none se reka nkubaze ugiye muri ibyo ngibyo umwana abanduka muterinda bikenda bite shabira bihaka nibigabo urayihakana birabihakana ibigabo ibindi bigabo eh ningire kubaza eh ngiyewe niyo naryamana n'umuntu butuvugana aka kambwira ngo namuteye inda niyo yabyara umushinwa nzagaciro ku mwana uwo mwana ntago natekereza no kumwihakana bine rimwe ikintu nakorarira aho ngaho hanyuma nagiye nkaganiriza umugore ukamuganiriza ngo uki nkamugusha neza tukajya mu rukundo tukajya nka Zanzibar byaryoshye indege tuyirimo rwose ibiro ni sawa atishere wanjye ngo ntihari icyo ushaka kukubwira Satani nkanyira nkamubeshyira Satani wago Satani yaranshutse uwo mucyacyo ubusambanyi maze gusambana ntera umukobwa inda nagira ngo ngusabe imbabazi nanakumenyesha ayo makuru kandi ariko namenye ngashobora ko tutari mu bwato kuko nshobora kwisanga mutsinya afata amaguru ahita arumva oke hanyuma we aramutse agiye nakaza kubwira ko bamuteye inda amuhita ntabwo byakunda agati nanjye satani yaranyuheje satani ntagashuka abagore ntagashuka abagore yashutse eva yashutse eva ati urabona satani nitwafatirane rero umugabo mwiza nawe yakugushije neza washinyitse rero umugabo mwiza urabona satani yaranyuheje kamari wa hano hirya aranshukashuka nkora ku ibere nanjye ndasinzira cyane zo ari kukubwira ati numvise nasinzire ntazi ibyari byo none rero nagiye kwipima nsanga ndatwite kandi ntwite si yawe pe kandi si yawe nahita mukunda cyane cyane ariko namukundira umutima ukomeye yagize wo kumbwira ikintu oya wo kumbwira ikintu ntazigera ntahura hari abagabo barenze umwe muri Kigali babana n'abana batarabo kandi bazikara aho gusa bafite ababo ni bangahe aho reka tuhera aho niho byoroshye kukora evaluation ku kinda bafite shazam aya bana no apuratini barasaga nitandukanyije nawe muri Kigali buri wese arera umwana buri mugabo arera umwana nta mugabo ufite umwana muri Kigali ntibazakubeshye oya ngiye ndafite abana barenze wa musore najyaga nsanga iwanyu w'igikara ko mba mbonasa nawe ndoshye ariko afite umutwe munini akoze ko gifite urutwe wa mugana rwo umuntu ashobora kuguha impamvu ukajya gukora ukongera ukareba umwana ryo wanjye i Kigali abagabo barera abana noneho ni bamubyeyi dufatanyije kurera ubundi ugira amahirwe rero abana be barinda bashyingira nta mugabo uje kumubwira ngo uranderera naho ibyo kuvuga the same no kuvuga ngo wajya gukoresha ADN nibwo bubwa bwa mbere waba ukoze mu buzima kabone niyo wasanga umwana ari uwawe ariko nibwo ipfunwe ryonyine ipfunwe ryo umwana ko gukura yumva ngo papa wawe yari yaranze kwemera kuri wawe kugeza igihe agiye gupimisha amaraso gasasanga nuwe wenda umwana amaze kungana nkawe kandi nyine ku mu myaka nkanje ego papa we yakwishaka akamuganiriza akubatari nawe se ko nanjye nashatse urugo rwanjye ko nyine nanjye ibyo yahuye nabyo nshobora guhura nabyo none se hari ubwo ubundi unyirwa umbyeyi yabyaye umwana mwita surwumwe ibyo ngibyo niyo mpamvu utatera umuntu inkoni ngo gute ngo bagutereye inda ntabwo ibyo bintu bibaho barayiguterera da barayiguterera ukarero ibyo bintu rero bibaho nta mugabo ugomba kuvuga ngo umwana si uwanjye
ni umwana avukiye mu rugo rwawe rera nge kugira ngo atazavukira abana batarabanje nirinze kubyara abandi bana nange batarababo papa batarabiki nirinze kubyara handi abana batarabo papa bo banyira urugo rugo kugira ngo ababo papa nyine ngiye mbyara y'umwana wanje mu rugo rw'abandi eh nange umwana ureba utarashaka oya nirinze gukubaka nirinze kujya mu rugo rw'undi mugabo ariko udafite umugabo ni mama wararaye oya uyu ngo ariko dukurikira kwiga ikintu ashobora kuzuba ku rugo rwe mu minsi iri imbere uruzi ko ntango zigisenywa no gusambana ntango oya izo ngibyo nta nubwo bikina baho nta n'umugore wa si umugore yakwakuvuga ngo umugabo yaciye inyuma ibyo ngibyo ariko n'abana bo basigaye bajya gushaka babizi bariyakiriye baramenyereye buri kamwe na kandi kuko arajya gushaka avuga ati se hanci inyuma icya mbere cyo izo nshore cy'icyo nzirusha nuko ndi umugore wawe wanzanye ukangira umwe ku isi ibindi byose nakubwira iki ikindi ni uko umuha amahoro ntugive kumuca inyuma ngo umubwire ngo kanaka se ngo abandi bafite ibi uzumucyurire hari n'igikaritasi cyitabira telefone mu cyumba kikazagiteretana ngo kirisho uruho umugore wacu bazagisuka amazi ashyushye icyo ngicyo ariko ariko n'abagabo batagira ubwoba byiyahuze ariko se ubundi baba bashaka kugira ngo bemeze abagore babo ko hari abandi babakeneye ibintu ni ububwa cyane niba uri gukora ibyo nibyo kare nahereyeho mbabwira nti niba ukora ibyo bintu bikore mu bwenge hari uburyo wandikirana n'umuntu mesaje zihita zisiba mukoresha ubwo buryo bwo kujya kwirirwa gutera agahinda abana b'abandi niba mudashoboye kwihangana ngo mwifate mwiza ko hoya hari uzagwa akakubwira ngo abandi ko bafite ngo abandi ngo ko bizunguza gutya nabandi nyamara uje ukabimubwira nawe yabikora ariko ugiye hari aha barakuzungurije urasaze uratashye ugiye gutura umujinya ngo kuki wowe utajya wizunguza ibyo bintu n'ubuswa cyane zimwe muri strategies zo kubaka kandi abagabo bagomba kumenya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi yego right twigire muri operasiyo y'umunsi mu minsi mike ishize nibwo twabonye video bari muri studio ni The Ben ndetse na Element na Kevin Kaden bari kumwe na Jimmy Muyumbo abantu baribaza bati ni gute umukontraktor wa 155 AM yinjiye muri studio ikorerwamo cyangwa se isanzwe ikorerwamo uhanganye na mugenzi wabo ariwe The Ben muri rusange bibaza bati ese byagenze bite kugira ngo Element yisange mu maboko bya hafi n'ubushuti bwe ndetse na The Ben waratubwiye ko no muri TZ bari bagiye gushutinga yo video y'indirimbo yabo muri rusange byagenze kirema ni imwe muri operasiyo zitari zoroshye zari ziyobowe n'umwe mu bagabo bakomeye hano mu Rwanda umuherwe oya hari hari mundi muntu ariko ntari buze kuvugaho mbere na mbere reka tubanze tugaruke ku muntu witwa Element Element mu by'ukuri nta muntu watinya kuvuga ko ari mu producer wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda kabisa icyo turacyemera makazaracitse icya kabiri uribuka muri live melody igeze gukora akavuga ngo Element yabaye biza yego yaramubuze niyo mpamvu ari kugendana na Keys mu matua arimo gukora uretse n'ibyo by'amatua Element numwe mu bantu nigeze gukora ikiganiro ku isibo ndavuga nti 155 AM ikeneye Element kuje uko Element ayikeneye Element tubanze tu understanding ajya kujya muri 155 AM uko byari bimeze mu by'ukuri yari ari muri Country Record akora ibintu bye yisanzuye niki ariko ku byerekeranye na income tuvuge n'urugero niba hano uri gukorera yenda tuvuge n'urugero miliyoni eshanu ku kwezi ukazibona akaza umuntu akakubwira ngo mfite miliyoni 15 kashi za rokiritoma ngo utazishyura icya kabiri uzajya ukora indirimbo 30 ku kwezi ubundi ufateho 20% yego
indirimbo twikiranye ko Element ayikorera miliyoni eh yavuye kuri Zenyu 2000 dollars ubwo nimwe na 300 nimwe na 300 mhm uri kubyumva iyo offer nyamara hahandi uri yego urisanzura ariko nandi uzisanzura mu byo basabye wasabye ko bazakwemera ko nawe ubumuhanze yego sibyo urabyo ku mwaka ushize inkuru twakoraga navugaga gufata Element ukamujya kumugira producer w'umuhanzi umwe babiri ari ukumwica no kwica umuziki nyarwanda nibyo kuko nabivugaga icyo gihe ni biri no mu byo bandegeye nabivugaga buri gihe mvuga nti Element afite touch afite akaboko gafite kuba kafata umuziki nyarwanda kakawugeza ku yindi level kumufata ngagiye gukorera melody gusa ngagiye gukorera Kenny Soul gusa ngagiye gukorera Roscana gusa ibyo ubanize umuziki kuko Element afite gukorera Chris Easy afite gukorera Christopher afite gukorera Pasi Kizito afite gukorera God afite gukorera ba Kenny Soul afite gukorera melody afite gukorera nde kandi ibyo byose akabimanaginga bigakunda wowe numufate ugashaka kumwiharira urabwaniza umuziki urukundo ufite rw'umuziki aho ngaho nuruhe nuruhe na kimiki na kimwe kiba kirimo icyo gihe urabyuka icyo gihe hari hashize nk'ameza ngaherement adasohora indirimbo ejo bundi reba muri aka kanya mu ndirimbo ziri gutrendinga zirenga 5 ni za Element yego harimo niye noneho niye hanyuma se niba ufashe umuntu nk'uwo nguwo mu byukuruka ukajya kumunigira ahantu hamwe ngo akore Element yageze muri 155 asanga ibyo yitaga ko arakazajemo nuko umukozi w'abantu n'uburoko Element ikintu yababwiye arababwiye ngo uyu singe yahise afata abahanzi barenga batanu bajya mu mwiherero wabo ikarungi niba mwibuka utu video twigeze gutrendinga mu mwaka ushize bari mu kiyaga cya Kivu bari bagiye urumva utu video two twasohotse nyuma ariko twe twarafashwe mbere bari barimo barana vibing indirimbo yitwa Jugumira iriya yakozwe mbere yego uri kubyumva ibyo ngibyo arababwira ngo njyewe niyo nakwicara iwanjye mfite computer gusa nakora kandi ngakora hit rero mushyire baro hasi twumvikane Element ikintu yababwiye cya mbere yababwiye yuko icyo akeneye ari ubwisanzure ku gihangano cye igihe ashaka gusohorera indirimbo nta uzajya umubwira ngo wagiye gushutingira he urashutingisha iki biragenda bite yego icya kabiri yababwiye ko atari umuhanzi w'abahanzi batanu gusa atari umuproducer w'abahanzi batanu yego kahubwo we icyo akeneye ari ukuzamura kariya yiwe ndetse bikajya ku rwego mpuzamahanga nibyo Element aka kanya yenda turaza kubigeraho ndaza kukubwira iyo ageze muri Tanzania irahungabana hari indirimbo z'abatanzania zisohoka zakozwe na Element ariko bakamuha amafaranga ntashyiremo nuzaye ntashyiremo jingo cyane kumva ngo Element yageze Tanzania gusa aho ngaho ndaza kwagira n'impamvu byamenyekanye ko yakoreye indirimbo na The Ben kuko ninjye muntu wa mbere wa breaking ze ko Element yakoreye indirimbo The Ben yego uri kubyumva hanyuma rero yangiye kubabwira yuko bagomba kumuha uburenganzira bwo gukorera ku bahanzi batamuhaye urutonde rw'amazina w'umugannye agomba kumukorera mu byo bamubwiye ko ibintu byose ari sawa bashobora kubyumvikanaho ariko izina The Ben ritazagera muri 155 am yego ndetse ritazajya no muri computer ye mu gihe bagifitanye amasezerano wabibabwiye ntawe mvuze bamuhaye condition ntawe mvuze yego Element kuko muri icyo gihe baganiraga yumvaga nta project ya hafi afitanye na The Ben kandi yarazi ibibazo sebuja afitanye na The Ben ibyo ngibyo nawe ubirenzeho waba ugiye kwigeza nkana nibyo turi kugendana hanyuma rero icyabayeho niki yarabicaje arababwira ati ibyo turabyemeranyijwe ariko ntago uyu muhanzi agomba kungira akarimake ababwira uko ari umuhanzi ukomeye yego yanamufashije mu kuzamuka ariko atazabigenderaho ndetse n'ejo bundi yakoze live ibabaza umuntu witwa Element yakoze ni space ibabaza umuntu witwa Element
ubwo Melody yatangazaga kumugaragara ko ari we waremye element ari we muvumbuye yego ariko yabajwe n'ubusa ntabwo yababajwe n'ubusa ntabwo Melody yigeze afata piano ngo kanda hano ye nibyo icyo yamukoreye yamubereye nka breakthrough yamubereye ikiraro kimwambutse kimukura muri bwa buhanga bw'imubereye nk'ikintu cyabumbuye urabona nk'umuyaga ukaza ukayitu uhuha nk'igitaka cy'iryamye kuri zahabu ariko ntabwo yafashe impano ngo ayihe element yego ntabwo yigeze amujyana street ngo ajye kwiga production element ya diary yaje ari umuhanzi birangira bawe mu producer uri kubyumva nta nupuja nagaraje aravuga ngo ninge washyize ibintu element avuga atakaka nakabonye mutara nkakuri karongi ndakazana ntago Melody yigeze asanga element karongi ibyo bintu biri mu bintu byababaje element kugeza ubwo yavuze ngo niyongera kugira ikintu avuga kigendanye n'ibi ngibi no gusesa amasezerano bizaza ahubwo urumva na element nayo hari hatanye kuzama akantu kwiyunyeri nyine zese kuze food eto uri kubyumva icyo kintu cyaramubabaje ndetse basubira ku meza y'ibiganiro hanyuma rero hari iyitwa album yagombaga gusohoka kugeza nanubu itarasohoka iyo yo tuzayikorera operation yindi yayo bizaba ari nka party ya gatatu imwe y'icyongereza ubu ngubu harimo n'ibintu byaryamana n'abahuje ibitsina oh yes ndetse binavuga ko yasabwe kwitirira izina y'album akayitiririza gahunda akayitirira ishema ry'abaryamana bahuje ibitsina ibyo byo tuzabigaruka muri operation album party gatatu ngo tuzatuje kwivugaho ubwa gatatu n'impamvu yatinze gusohoka kuko hari ibiganiro bitaramu kuko mu mazina bamu propozaga niba ngo harimo ngo Carrefour whatever ibyo byo ndaza ku ibyo iyo ni operation yindi ukwayo turi kugendana mbere yuko mbabwira ibyo element yarenze kuri ayo mabwiriza y'abahanzi bose batarimo Mugisha Benjamin ajya gukorana nawe indirimbo ate byagenze bite ngo Kevin Kade wavugwaga muri 155 AM murabyibuka ndetse n'icyo kibazo kigeze kubazwaho bari mu kumurika UGB bari mu ihe press conference bamubaza ati ko ari amakuru ko Kevin Kade yarangije gusinya muri 155 AM kugeza ubwo Kevin Kade atarakigendana nabo kugeza ubwo element wari ufite ayo masezerano ayo mahama atagomba kurengaho yaje kubirengaho akisanga yakoreye indirimbo The Bane na Kevin Kade aha niho mpera nkababwira iby'amatwi yanyu atigeze yumva Global Linked Education Services ndakubwira ko bakiri ku isonga mugoroba narindi kumwe na Anatoli ubonanye n'umukire ubonanye n'umukire ariko wamubonye amahushuka namurebesheje ijisho rimwe ntago yandebye nawe ngo duhuze amaso ninge warebaga gusa ntawatumbiriye undi ntawatumbiriye ntawatumbiriye undi ngo tugire ibyo tuvuganaho ariko turaza kugira ibyo tuganira ukeneye ikigo cy'ishuri mu gihugu cy'Ubushinwa Canada Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubwongereza Espagne Pologne muri Turikiya Ubuhinde mu Butaliyani n'ahandi ukeneye admission letter ukeneye ko tugukatishije itike y'indege ntiwigore nujye kuvuga ngo ariko ngo mwabitike y'indege ngo byagenze bite itike y'indege ku giciro gito ugiye kujya mu gihugu udafitemo umuntu ukwakira ukeneye gukabya inzozi zawe zo kwiga mu mahanga bimwe twavuga ngo buruse ya leta ngo n'umwana ngo waye ngo yabonye buruse ya leta ngo narize ngo ngewe ngo mbona buruse ariko ngo barayindya kuko nta bushobozi ibyo bibazo Global Linked Education Services yarabikemuye turagukubita full funded scholarship cyangwa se buruse mu gihugu cy'Ubushinwa no mu gihugu cy'Ubuhinde wiga nta kintu nakimutanze na kimwe abanyeshuri 43 turabaherekeza ejo bundi barabagenda
utegereje iki kwa bungo bagiye muri September Initec? So dusanga muri mezo 13 hariya inyamirambo ubundi tuguhe ibindi bisobanuro cyangwa se uduhamagare cyangwa utwandike kuri 079 54 32 ubundi ubundi ibintu bigende neza cyane cyangwa udufollowing kuri Instagram account ni Grace Apply. Twinjire muri operation akaruta kandi karakamira umugari urawuze oya karuta kandi karakamize bivuze iki diplomate yigeze kuririmba ngo udufi duto ni ifunguro ry'ibifi binini ariko kandi uguhiga ubutwari muratabarana nimushobora kujyaho ngo mwemezanye. Iyi operation ndayivuga mu buryo twagiye dukora inkuru nyinshi zigiye zitandukanye nibyo aka kanya hari abantu amazina izina ngiye kuvuga mugomba guha icyubahiro izina ry'umuntu witwa Alex Muyoboke turamusanga muri iyi operation turaza gusangamo 155 AM kuko ni nahishingiye na element hejuru y'ibyo byose turaza gusangamo muherwe data buja wangabiye ariko so ninzajya nkora inkuru nazajya avuga ngo nuko yakugabiye ibyo nabyo bizajya bifite makabaraga aya ariko ibyo ngibyo nta kintu bivuze nabandi barabigerageje se buko bitakunze ibyo ntago bikunda Jimmy Muyumbu ni Muyumbu umuherwe yego uri ninzajya mvuga nzajya nkoresha n'izina umuherwe gusa nta nubwo nzonjya no kuvuga namazina ye nuko umwuba kubahuka kirazira ninjya mvuga umuherwe mujye mwumva nabandi nuko byatangiye aya suko byatangiye kandi bavuga umukire bavuga umukire nta mukire uza wari wamubona Jimahana hariho hose warwa mona yagiye gutanga ibiganiro warwa mona kugira ngo nashoye amafaranga hanga warwa mona ngo yabwuga ngo naguze iki ubwo ngo ha amafaranga ari ntavuga biceri nibyo bijegera arakore bati bisakuriza imana uwitwa manager Alex Muyoboke ushobora kumurakaza akakwihorera akabibona ariko kazagukubita ahababaza mu buryo utaruzi yego Muyoboke numwe mu bantu bazi iyi industry mu buryo muri revolution yayo kuva twavuga ngo umuziki koko tugiye kuvuga umuziki turi kugendana cyane Muyoboke umuntu witwa Karomba aza mu Rwanda bimeze nkaho hari abantu bamumutamitse kuko sinakwifata ngo mvuge ngo Karomba yavuye muri Amerika arazahita yanga Alex Muyoboke kandi yaje ashaka kwigaragaza nk'aho ariwe manager wa mbere mu gihugu ufite amafaranga kabandi bose nta kintu bakoze uretse kuvuga gusa no kurya imitsi y'abahanzi ahubwo ikaje gushora ifaranga mu bahanzi turi kugendana cyane ibyabere muri Onomo nabigarutse inshuro nyinshi zigiye zitandukanye ndetse twanabikoreye operation yitwa Onomo ku batarayikurikiranye ubwo ngubwo sinzi ibiganiro byanjye biba ari mu ma episode ariko urayibuka ibara ry'inka ndayibuka baserera bagira bate inki zivuga n'ibiki cyo bita ibara ry'inka uwitwa Dumba Rwana na Gayeri nawe ibintu nk'ibyo ngibyo turi kugendana twarayicikirije se sibahise banjyana kundi ariko hari kera sha nabibwiye mamayi hari kera muri iyo ngo wirukankana rya tungu karima rugoba ubu ngubu hari kera
hari kera gusa ariko nubwo mvuga ngo hari kera sinshobora kuza ngo nkore inkuru y'impimbano ngo juste nuko ngo ngomba ngo gukora inkuru itari nziza kuri bo cyangwa iki ubuso ari n'abantu biri bavuga ngo ariko gutaje bavuga neza dukora operation yitwa ngo kimwe twa breaking ngo byashagi ese visa operation visa hari inshuro tutabavuze ibyiza byabo nago ibyo ngibyo nge nkora inkuru kije uwitwa manager rero riri yashusho ntibyigeze rimuvamo kandi n'utundi tuntu twajyaga tuba ku mpande hari nk'umunsi wigeze guhurira mu kabari kitwa The Wave ariko bimeze nk'ibintu byari byapanzwe ajya kusuhuza abandi bajama bari bari kumwe kuvuga manager Alex Muyoboke abatipe rero baraho barafotora barangije bandika ku binyamakuru ko ngo Gayeri yiyunze na Muyoboke undi akakubwiye ati nge nzagukubita hababaza nkicecekeye yicecekeye ejo bundi hari ikiganiro Alex Muyoboke yakoze bamubaza ku mpamvu atitabiriye ifungurwa rya Kigali Universe avuga ko batigeze bamutumira kandi koko nubundi nubusanzwe ntago bari inshuti ku buryo yamutumira yamutumira oya ibyo ni by'ubushuti kuko nange barantumiye kandi sindi inshuti nabo eh baragutumiye eh invitation ariko bise umukobwa ngo n'umukobwa arayimpaye eh ariko ntago nagombaga kujyayo yaraga gukubita ishoti mu ndaso bakubita ndari kumanya nako ngiye hari ikintu abantu bitira ngiyewe kirimo ukumbona hano ndumuntu wa nta kigenda iyo unyegereye nibwo ubona koko ndi ndakigenda kuburyo imbaraga zawe zo gukubita kirema aho zipfushiriza ubusa wanahuka ngo fu ugatwarwa nk'umuyaga ugahuha bigize ku byo kuri cano yanjye ndababwira ntari kukizo mbaraga mwazipfushije ubusa hari ibindi bigeze ngerageza byo ariko nzabivuga igihe cyabyo nibigera byo binakomeye hagiye nizo nama mukora mu mbanzicaye kuki mutanca hari nge kandi tuba twicaranye ntago kirema se kirema wafata imbaraga zawe ukajya kuzipfushusa kuri kirema ko bigende bite ariko icyo gihe hari igihe twabona impamvu Dawidi yishe Goliyati hanyuma rero icyo nandi kugusobanura kutajyayo bwari uburenganzira bwanjye kandi iyo umuntu agutumiye ufite kujyayo cyangwa se ntunageyo sinabyarize twavugaga ku bukwe bwanjye sinatumiye abantu se ntibaza none se njyaho ngo mvuge ngo kuki ngo mutaje oya nta mpamvu hanyuma rero cyacura nuko nagize n'impamvu zanjye zatumye ntajyayo bw'impamvu zanjye bwihite hanyuma rero icyabayeho ni iki ejo bundi witwa manager Alex Muyoboke yabwiye umuntu witwa The Bane ati Kevin Kade ati nshaka projet yanyu kandi kazi kuri standard kandi gakurwa n'umuntu witwa Element nta biganiro byari byakabayeho hagati y'impande zose kuko icya mbere cyo The Bane yemera Kevin Kade 100% bira The Bane ku bantu bamuzi mwagize amahirwe kuganira nawe ni umuntu ushobora kugukunda wowe ubwabo wowe utabiza akagusupportinga mu buryo utazi nk'abahanzi bo birumvikana kuhita mubwira ati niki ati ni amafaranga urishyura video yego urishyura audio yego kandi ni kuri standard nshaka yego yumvise commitment umupeta afite ahita avuga ati okay reka ngusupportinge noneho dufatanye turi kugendana manager turakora indirimbo kandi urayikorerwa na Element bati se whatever tuza irakorwa na Element icyabayeho ni iki nimero ya telefone y'iminani ibiri 31
ugashyiraho zero kwasobanukiwe ibyo amanimero muri kwita mwumva nimero yariyo yahamagaye uwitwa Mugisha Robinson ariwe element yego iyo nimero imuhamagara mu masaha yo mu kagoroba mu masaha ya saa 9 saa 10 bati kuri WhatsApp twakoherereje location mu minota itarenze 20 tutitaye muri gahunda wari urimo ubugeze kuri iyo location niba udafite n'uburyo uza ubitubwire nihagira nakambuti yaje kaza mu muhanda ubitubwire turi kugendana gatanu kuri gatanu uri kunkurikira turi kumwe umwana yagize ubwo yibaza ibibaye ariko arebye iyo nimero abona ni nimero kubasobanukiye nimero zo mu Rwanda abantu 8231 cyangwa nawe nta gusobanukiye ntago nsobanukiye 0 7 8 1 0 ntago uzizo nimero nge nzita abantu byaza gahore ibikora nayo ifite mu rugo naho mu cye gihugu cyane nimero se ubwo rero gwe n'umuhanga yarabisobanukiwe abonye iyo nimero abona ni nimero 7 1 0 atari bukerenze ufite 3 1 2 dekereke izo ngizo twigendere urumva hereke nko kuri hendo ya Twitter urebaho se ukahita usobanukirwa izo nimero kuki abandi bari badukurikiye muri kugenda nange nasigaye barimo baraguseka ati uba mu kihe gihugu no kubabona uba mu kihe gihugu ku buryo utazi 3 1 0 ntabwo usobanukirwa n'amanimero koko muri 2024 ngo narinzi 3 0 gusa 3 0 niyo ni 3 1 0 niyo nini kuruta 3 0 3 1 0 iterwa naho mbona bazi kuyeho se ntago bigikaze ntago bigikaze oya ahubwo razihinduye bashyizeho izi mibare 3 izi ntuza iza 1 kangahe iza 1 bagize ngo bagize uzungu mesaje umayiniyi ubuse ubu izi nimero usubwo ndakwere hano bari kureba aho ntabwo bari kuhagera hano usubwo uri kuhareba ntabwo nyendi kuhageza wayimaye kuri WhatsApp se reka nguhe screenshot kuri WhatsApp tugende tuvuga ururimi rumwe operasiyo iba igeze kure ngiye kugusobanurira nimero z'iminani 2 3 yego rwanjye ubu urubonye urimo urandushya ndi kukugora urimo urandushya koko ariko ngaho ureba ukani iterereho ijisho ndebe ok nayibonye iyo nimero ubundi 8 1 3 nayibonye jana nayikekaga ariko nayibonye urumva umwana ati se n'imihanda ntambuti yaje ati nta nimwe uruhure nacyo ati nta n'akavumbi nibiba ngombwa utubwire tuze tukwifatire ubwiyo abamuhamagaraga hari hicaye Alex Muyoboke
mugabo ni kambare we nkomeza gukoresha kuko ari buri mu show busy hato hatagira ibyo nangiza bamuhaye yakurikiye ya location kuko hari nimero tasuzugura nizo wasuzugura yakurikiye yo location imugeza aho hari hicaye abagabo bagera muri umwe babiri batatu bane batanu uri kubyumva ndabyumva mu bagabo batanu ahageze wo yabonye azimo yari Kevin Kade na Alex Muyoboke yego ariko ku ruhande hari hicaye umuherwe umuherwe ikintu cy'ambere yamubajije yaramubwiye ati ndakuza kandi nkurikira n'indirimbo za ukora uri umuhanga pe ndi numufana w'indirimbo yitwa Fudeto mbwira utubazo ufite mu buzima ntibaramuha n'amazi yo kunywa turi kugendana ni ngegenyine muri kugendana mbwira utubazo ufite mu buzima n'utuye ati se tw'ubuzima tw'amafaranga ngira tukemurwa n'amafaranga kuko ubuzima si ndi imana aturumva rutudeni twa miliyoni hari tunashaka gukoresha ku kamodoka urumva nashakaga no guhindura wareva ati mbwira nka totari ati ni nka miliyoni eshatu mukire yarababaye umuherwe yarababaye kenda karamwishe yambwiye ati mbwira ibibazo ntago nakubwiye ukuburara ntago nakubwiye ko mbwire niba wariye cyangwa utari urakabya wowe nako nkabya ndakubwiye nti iyi proje kugira ngo ikorwe wowe uraje wumve ntago ari ukukabya ngira mubajije ati ntago nkeneye kumenya niba wariye kuko yungaya yagura amayinite yes ntuse kuse ko muri Amerika kugura nka nuza nka airtime y'ukwezi nanga habura ibihumbi bitatu komeza nyibwirire kawe rero jambiye rero uri kuri tugeranya n'ubukene wifitiye navuga miliyoni eshatu ngo ni amafaranga menshi ugiye kungura paka y'ukwezi ya bitatu urumva Robinson ngahindukiye abona umukire afite diyama mu menyo umuherwe nako umuherwe wa mugani mvuze miri bamuyoboke bicaho ngo bacecetse mugati mbwira ibibazo ntago nkeneye ko mbwira ko ukeneye breakfast kuko yarababaye cyane umukire azunguza umutwe miliyoni eshatu yumvaga umuntu agiye nko kumubwira ati hari ikibanza cyanjye ndimo ndarangiza kubaka urumva naburaga kibura nka miliyoni nka mirongo ine miliyoni nka mirongo itatu zo gusakara elementa aratekereza aragenda agira muri enye na magana ane umukire umuherwe arongera azunguza umutwe akana banze bakagaburira ngo Haruna bigeze kujya gukora test Haruna na Migi mu Budage kandi bavaga inani kuri barya inkoko yuzuye ariko bagize ngo basagamo inzara yo muri mirongo icyenda noneho bahita baduta ku myaka ahubwo ko tubona mirongo icyenda mwari mushonje mwavutse muri mirongo icyenda n'icyenda muto Robinson ngo yaratitiye noneho kugera ubwo n'imingikirana zibura ati se ndi kwibeshya cyangwa ndi kurota cyangwa hakaka yareba ngo akabona ba Alex nyine barahari ni iki yavuga miliyoni nyine ba Alex bagaseka kwa kundi muyoboka zega agaseka ngo no muyoboke mu mutima yari kugira ati umuntu ntari gutesha agaciro umuntu yaramubajije tugenda mu modoka yangahe miliyoni umunani cumi n'ebyiri cumi n'ebyiri imodoka se wifuza kugendamo ni iyi ati urumva ati imodoka y'inzozi zanjye nibi ati byaka kanya aramubwira makumyabiri n'enye ati ubwo
kugira ngo byorohe natanga ingiyi nka kiraho izindi 12 ati nangahe mu madorari ati ni $75,000 umukire yumva ntaragira hashaka ngo bingahe cyangwa ivunjisha waryibagiwe icyabayeho ni iki rero umuherwe yahise amubwira ati reka nkorohereza abwira umuntu ati nzana $12,000 hariya by'idolari $12 bitavunje ahita biterika imbere ya element umwana aracanganyikira aramubwira ati ufite computer hano byasaba iki kugira ngo uve hano uri coding umuhanzi ngo uyumusanzwe mukorana arakorana n'indirimbo na The Ben kandi no muri shooting iyo ndirimbo uzabuhari manager ni wowe nchinzi yo project turi kugendana turi arimo amadorari element ati urumva se ko mfite amasezerano n'ibiki n'ibiki yaramubaza ati amasezerano ajyanye n'iki ati twasinye gutya na gutya ati nta kintu kirimo amafaranga se atahubwo na amafaranga ati ufite iki kibazo ufite iki kibazo njye cyo nagusabye nakantu katagoye kerekana niba bikugoye wari bagiye gukora indirimbo atahubwo ati se uyu muhanzi nta kirimo tumureke dushaka undi ati uyu nguyu arananyorohereza ati se katahubwo mukora n'inzozi zanjye tunganya hano aho mu cyumba bayi mu minota itarenze 40 ngaya yahise atumizaho ibikoresho bahita bakora production y'indirimbo ikibazo cyari gisigaye abantu bo muri 155 AM bari bubimenye bikagenda bite impamvu nkoze ni inkuru nuko indirimbo yarangiye yego bore yararangiye na video yararangiye ndaza kukubwira buretse wivumbizo wenge wivumbizo nengewe indirimbo yarakozwe nziza cyane ikibazo cyari gikurikiyeho nuko yari yategetswe ko agomba kuba ari no kuri shooting muri shooting turi kugendana cyane producer wa mbere hano mu gukora ama video ninde gadi baramuhamaga director ukorera indirimba ngahe urumva ngo iyo twagizemo nibini bizana utubazo aratangira bya bini ngo bitatu ngo bingahe haza tari ko iki gihugu banza kirimo abantu bafunje benshi atari ko ntacyo kugira ngo ukore wishimye uracangaye aya akira faranga gade yagiye gushooting faranga ryose ari kenyereyeho icyakabiri indirimbo imaze gukorwa hari gushaka strategy z'ukuntu muri 155 AM batamenya iby'iyo project buriya nanjye na breaking ari amakuru nge nari inyaza ariko nya breakinga already namaze kumenya makuru yaturutse Tanzania ko barangije gushooting baravuze ati nta muntu n'umwe uri bubwire ko ugiye kurenga igihugu ariko audio 155 yari bizi ko yakozwe nta makuru namba bari bafite kaka video kasotse muri studios reka da ibyo byari byararangiye byari byararangiye ahubwo hari indi foto yasirikiriye ni foto ya cyajya bakora indirimbo ya kera sinibuka indirimbo bari bagiye gukora iyo foto rero bari muri studio niyo yasirikiriye barimo baragira hanyuma rero baravuze ati manager iyo operation none ugiye kuyikora icyabayeho niki yakatishirije itike y'indege witwa element ya business class yo kwerekeza muri Kenya iva Kenya ijya Tanzania yego
abandi bo bakatishijizwa business class ijya direct muri Tanzania. Impamvu element yabanje guca Kenya rero. Element yabanje guca Kenya ngo nagera Kenya a posting. Kuki naho hari hari amakuru ko bagiye gushutinga indirimbo Tanzania. Yego. Element kuko niko yabikoze ageze muri Kenya ara posting. Ibyo ntibyigeze bifatwa nka big deal. Kuko Element ni umuntu mukuru kugenda na narushya saba. Hanyuma rero. Hashize iminsi ibiri Element abasanga Tanzania. Ikibazo cyaje kuba rero ni iki? Abatanzania baje kukumena kubwiye kare Element muri Tanzania yahageze basasa ibitenge. Bamenye amakuru ko Element ari Tanzania. Ubwo harimo ba Harmonize bande ba uyu muji wakoranye na Diamond yitwa Juma Jux. Juma Jux bose bamenye ko Element yageze muri Tanzania. Dore induru ngo zira Juma Jux umva yaje gusuza The Ben arangije habona Element. Induru ziravuga noneho. Baba bahamagaye hano I Kigali. Bati gute mutatubwiye ko Element yaje Tanzania ubu ntituba tumarangije projet nk'eshanu. Ariko mukwibwiye hano I Kigali mu byukuri ntago babibwiye bamurega ko Element ari Tanzania. Ahubwo urumva bari bavuga ko akuruvuga ati gute Janvier utambwiye ko kanaka yagombaga kuzana ubu ngo simba nateguye ibi nibi nibi ngibi twari gukorana. Bati already bari bafite amakuru ko babeni bagiye gushutinga Tanzania. Bafite nandi ko Element ibere muri Kenya nta kibazo. Yacomekanye te na ba Ben. Na ba Ben. Baba hamagaye Element. Uri ndi Tanzania. Wagiye mu biki? Ngo sorry. Wagiye mu biki? Gahunda zanjye. Nagiye muri gahunda zanjye. Kuki utabivuze? Element yababwiye ijambo. Yarabwiye ngo ariko ninjya no gusura mama nzajya mbabwira. Ngo ikarongi atandukanye na Tanzania. Rero icyo wita ikarongi nanjye nicyo nita Tanzania. Kuko ukuntu bimeze Element we yamaze kubona target yawe. Kandi Element ni umukozi. Yego cyane kabisa cyane. Kandi si umuntu ukeneye kurimita impano ye ku bantu batatu. Abwiye ati njye no kuruhuka mbibabwire. Baratangira ngo none ngo bwe ibya proje ngo turi kumva ngo uri kumwe ngo na ba Ben na bande ngo aho ngaho muri Tanzania bimeze bite. Ibyo ngibyo tuzabiganirira I Kigali mureke nduhuke. Kuko ari cyo cyanjyanye. Ariko ibyo byari kwihagararaho urumva redi bari bamutaho. Urumva. Kirimenti nawe ntagaraga fuka imvugo ari mwerega. Yavugije ngo afite imyaka 23 yarakuze. Agiye kuzuza 25. Uri kubyumva. Indirimbo iragendera shootingwa. Bamarayo iminsi irenga bamaze iminsi 5 niyo atari 6. Bari gushutinga iyo ndirimbo. Kibaza aho ngaho. Element yarakenewe kuri set muhe buryo. Element yarakenewe kuri set na vibes n'ibitekerezo n'iki bya script ya video. Nkwakoze audio. Nkwakoze audio. Kandi n'ikindi baherukaga muri Kenya gushutinga nuza Mirere. Mirere. Irimo ama ideas ye 99%. Urumva yari kumwe na God. Banakoranye nibyo byari byoroshye ryo gushayaringa my ideas y'ikintu bagomba gukora kiri kuri standard nibyo iyo minsi yose rero agarutse Kigali yagarutse nawe yirakaje umugabo uvuye guca inyuma umugore uri kubyumva yego ibyo proje iragendera kurwa n'umukire ntazi ngo byaranarangiye cyane ntibyanarangiye we ntibimureyo muherwe nyine muherwe rumva
ntagari ngo nakeneye kuzaza ngo kuri stage ngindirimbo ninge yayikoze ngo yaraduhenze. Ubwo gusikira rwanaga gukora n'ukuvuga ngo iki kirakunejeje. Abakoze kuri iriya proje ubundi bivuga ko bose bari gusoza kubaka inzu zabo. Agatangaza 2200. Yego. Umwukomeze gute hagati ya 155 AM na Element maginga yangaye. Kugeza ubu ngubu nkuko nabikubwiye ubu bari gushyira imbaraga ngo muwitwa compressor. Yego. Byinda biheruka. Ariko uko byagenda kose nta Element nta 155. Nta Element nta 155. Ibyavuga ko amasezerano yarangiye Element muri 155 byo. Aya ntabwo ari ehe. Amasezerano byihorere suko wa muji w'ubundi yose asinya amasezerano buri ko afasha amafaranga eh sivyo nakoraga ngageze muri miliyoni mirongo ntabyuze zamubanishije ibyo amasezerano byaracyayafite kuyasesa ubwo nibyo yaba ari ikindi yindi issue biteye n'ibiri muri contract ariko ari ibintu abantu bibeshya agasinya ngo nusinya ngo ukajya ngaha ngo zatanga ngo miliyoni ngo 50 mu Rwanda itegeko ry'umurimo ntaga ibyo bintu birazamo ibyo bintu biba muri football kandi football zigira regulations zizazo zo muri FIFA zifite urwego muri uzinyije ngo urumva ngo zakora ngo indirimbo 30 mu kwezi ngo uramutse ushatse kugenda ngo nta handi hantu wakwemererwa kujya gukora ko ntaki nta iryo tegeko ry'umurimo mu Rwanda ntaribaho kizi byaramugonza ariko nago sinzi ko baba bashaka kubikoramo ari uburyo bumwe cyangwa se ubundi biba byagenze biriya byo na strategy nazo se na byose tuzabikorera operation operation kizi ngo kizi ngo yashinze studio era ariko shabatagira ubwami babeshyuka byinshi arashumbye njambona nyambona inkuru zandiko n'ukuri kwima nkumva ngiriye impuhu abaturage niba ruko ngiye mbanze ukuri nkumva magiriye mu niho twari tukugirira ikizererega aha ngayo nguko rero ibyo muri 155 nimamvu iriya proje yakozwe ndetse n'uburyo yakozwemo biba bivugwa ko iriya proje yatwaye akayabo kamafaranga menshi Yego. Umuherwe ashora muri abo bombi ubwo ni Kade ndetse na The Ben yabikoze kubwa impamvu z'urukundo rwa Ben nka parewe cyangwa yiyo muri management y'umuziki muri rusange. Uriya muji ni akunda The Ben ku rwego udashobora kwiyumvisha. Akunda The Ben ku rwego rwo hejuru. Ikintu cyose cyanezeza The Ben uriya yagikora. Ntago akeneye kuza gushora amafaranga mu muziki hano bataza no kubyitiranya ngo tubonye undi mukire ngo mu muziki. Twaramusabye ariko tinashoremo Beni na gahera shoremo muri melody. Ntago akeneye guriryo hangana. Kuki ujya kuvuga umukire ukazana uwo bundi? Ujya kuvuga umuherwe ukazana undi. Nta competition akeneye nta yarimo. Ariko wari wabona koko mbwiza ukuri. Aho wabereye, aho wabereye. Urabona izi modoka zo muri rari. Wari wazona zisiganwa n'amagare? Oya ntago bibaho. Iyo competition araho wari wayibona? Oya ntayo. Ashaka ipfo by'abantu. Zawiyenze. Niyenze kuki se? Hago nakwiyenze. Na competition ndi kukubwira ngiye umuherwe inzi twiganiriye. Nagakene izo competition zo mu muziki. No kumuvuga nabwo ni kibazo nuko no muri proje nabwo byanze bikunze yagomba kuyizamo. Naga bakene n'umuntu mvuga ngo whatever whatever. Ari kumuganira na Element ukavuga iryo zina nibwo wakumva ibyari byo. Abantu niyo bitangira ubuhamya. Ntagara abahawe desa batanga ubuhamya. Yego. Bari bavuga ihwanye n'inzara. Ntago bavuga ihwanye n'iterambere wabagejeje. Ibyo biganiro bya Element na 155 AM abasaba yuko batagomba kumuzirikira ahantu hamwe kuba hanze wo muri 155 AM byabyaye iki? Byabyaye kukuba tugiye kumubona akorana nako bisanzwe. Zira projects wabonaga zitarafunze. Reka zira projects zakozwe imbere. Izenye zose zasotse icyarimwe zari zarakozwe. Byabiye bikoze nko kwihimura kandi abikoze kuko izindi mbizo zose ziba successful. Kondisiyo yo gukora muri studio yabo.
ibyo ntacyo bihera kuko afite amasezerano yabo kamem afite amasezerano yabo ahubwo ikibazo kira indirimbo ya Ben izazaho 1:55 AM kandi atari yakorewe korewe Remera afrogako Alright. So gira umunsi mwiza. Yego. Ngushimire cyane Clément ku mwanya wawe na operation akaruta kandi ubwo nyine icyarusa ikindi cyakimize ni DCTV Rwanda giho nitwa Romeo Janvier Imani barindi.